urakoze cyane nagira ngo banze mbasuhuze tubahe n'ikaze muri NEC banyamakuru ni partners bacu kibanje no kunshimisha nuko mbona nubwo harimo katoya ni uruge nuko mbona dusigaye dufite abagore abagabo mu itangazamakuru ariko izo kamera ndabona zabaye iz'abagabo gusa nagira ngo mbashimire cyane yuko mwakiriye ubutumire bwacu kandi nk'uko bisanzwe abanyamakuru dukorana umunsi ukundi tunabashimire cyane yuko kuvaho dutangiye kwitegurira ibikorwa by'amatora mwagiye mudufasha kugira ngo tugeze ku Banyarwanda aho ibikorwa bigeze intego y'uyu munsi yari ukugira ngo mu by'ukuri tubagezeho aho imyiteguro igeze kugira ngo twitegure amatora nk'uko biteganywa n'amategeko azaba mu gihugu cyacu amatora azaba ahuje itora rya perezida wa repubulika ndetse n'abadepite tukaba rero twifuza kugira ngo abanyarwanda bakomeze bamenye aho imyiteguro igeze ndetse namwe nk'abafatanyabikorwa dukomeze tubikore hamwe nagira ngo wenda mbere yo kujya kure nagira ngo mbanze nibutse ko komisiyo y'igihugu y'amatora ifite inshingano ebyiri nyamukuru ya mbere ni ugutegura no kuyobora amatora ya kabiri ni ugutanga uburere mboneragihugu bushingiye ku matora ni inshingano tugenerwa n'itegeko nshinga ndetse n'itegeko ryihariye itegeko ngenga rigenga komisiyo y'igihugu y'amatora muri urwo rwego nyuma y'uko nk'uko mubizi nyuma y'uko manda ya perezida wa repubulika ihinduka kuva ku myaka irindwi ikajya ku myaka itanu ndetse tukaba twari dufite n'amatora y'abadepite barangizaga manda umwaka ushize murabyibuka neza yuko mu kubiganira inzego zitandukanye hafashwe icyemezo yuko byaba byiza aya matora tuyahuje nkaba mvuga rero ko igikorwa cya mbere cy'ingenzi cyari ukugira ngo bigezwe ku banyarwanda icyo cyifuzo ndetse biciye mu mategeko byemezwe n'inteko ishinga amategeko kaba uyu munsi itegeko nshinga rigaragaza neza yuko aya matora tugiye gukora bwa mbere yubahirije amategeko abazahuzwa turebe mu itegeko nshinga ingingo ya 75 gika cya kane bisobanurwa neza yuko kuva muri uyu mwaka 2024 tuzakora amatora ahujwe ya perezida wa repubulika ndetse n'abadepite bijyanye n'amategeko kuko niyo dushingiraho kugira ngo dutegure amatora muri ya nshingano navuze tumaze kubona itegeko nshinga birumvikana neza yuko itegeko ngenga rigenga amatora ryagombaga kuvugururwa itegeko ngenga rero ryaravuguruwe rigenga amatora rishingiye kuri iyo ngingo kugira ngo ibigenwa mu itegeko ngenga bibashe kubahiriza ayo mategeko twaje nanone mu bufatanye n'izindi nzego hagiyeho iteka rya perezida rigena iminsi y'amatora kuko naryo rigomba kuboneka kugira ngo muri iyo myiteguro tumenye igihe amatora azabera kuko byose bishingira ku mategeko tukaba muri iryo teka rya perezida wa repubulika ariho bishingiye ku mategeko hatangajwe iminsi y'amatora nk'uko tubizi tunabashimira ko mwakomeje kubigeza ku banyarwanda hirya no hino itariki 14 tuzagira amatora muri diaspora tariki 15 tukagira amatora imbere mu gihugu tariki 16 zo kwa 7 tukagira amatora y'ibyiciro byihariye ahangaha nagira ngo nibutse yuko tariki 14 na 15 tuzatora abadepite 53
murabizi neza ko dufite tugomba kugera abadepite 80 bazatorwa bagomba kujya mu nteko ishinga amategeko ariko nkuko amategeko abiteganya abandi 27 baturuka muri bya byiciro byihariye bazatorwa itariki 16 n'inteko itora nkuko amategeko abiteganya amategeko tumaze kuyabona igikorwa cyihutirwa kindi gikomeye muzi cyakozwe kandi gikomeza gukorwa ni listitora listitora ni igikorwa nyangwa ni igikoresho gikomeye cyane cy'amatora aho abanyarwanda bahabwa uburenganzira bwo kureba ko bari kuri listitora kuko niyo dushingiraho kumenya umunyarwanda kumenya wa wundi ufite uburenganzira bwo gutora listitora rero uko imyaka yagiye ijya imbere ngira ngo murabyibuka wenda bakuru nkanjye nuko mbona mwese muri bato kera twabandikaga mu gitabo kandika mu gitabo ugakoporora umuturage akarebamo ariko igihugu cyacu uko kigenda gitera imbere haje ikoranabuhanga ku buryo ntitukigora abaturage cyane buri gihe habaye amatora kugira ngo bagende n'ikaramu ku murenge ku mudugudu biyandikishe ahubwo igikorwa kubera inzego zuzuzanya n'iryo koranabuhanga rigenda ritera imbere dukorana n'ikigo gishinzwe indangamuntu ikigo gishinzwe indangamuntu muzi neza yuko gifite abanyarwanda bose mu bubiko bwabo muri abo banyarwanda gifite cyandika buri gihe biturutse mu nzego zitandukanye z'indangamimberere tubona abo twebwe twifuza dufite sisteme y'ikoranabuhanga natwe ivugana n'iya NIDA cyangwa ikigo gishinzwe indangamuntu ku buryo buri mwaka tuvugurira iyo lisiti y'itora twakira abagejeje imyaka 18 yo gutora nk'uko amategeko abiteganya kuko muri NIDA ho baba bafite n'abafite iyindi myaka iyo lisiti y'itora rero ni igikorwa tumaze iminsi dukora dutegura dufatanyije n'abafatanyabikorwa batandukanye uyu munsi nk'uko twabitangaje tukaba tugiye mu cyiciro cyo guhuza abanyarwanda nanone mu kwikosoza kuko si ukwiyandikisha nacyo tugisobanure ko lisiti tuba tuyifite ahubwo no kwikosora kureba kuriho kureba ko yibagira hari imyirondoro yimeze neza ndetse n'uwifuza kwiyimura akaba yakwiyimura aho ashaka gutorera kuko abanyarwanda bakora baba bakora imirimo yabo hirya ne hino nabwo n'uburenganzira bwabo nihuse rero icyo navuga nuko urebye hafi 90% y'abifuza kwikosoza ku makuru tumaze kubona nuko bamaze kwikosoza kuri lisiti y'itora ariko uyu munsi tukaba turi mu gikorwa cyo guhuza ibyavuye mu midugudu ndetse no kureba ibyubahirije amategeko kuko tuba dufite n'abatemewe kujya kuri lisiti y'itora iki nicyo gihe rero tuba tugomba kureba dufatanyije n'inzego zibishinzwe kugira ngo hazasohoke lisiti y'itora koko iriho abanyarwanda bemerewe gutora wenda ikindi twakomeje kugenda tuganiraho tunagaragaza nuko kuri iyi lisiti y'itora bigaragara ko muribuka ko amatora ayahuje abanyarwanda benshi yabaye ay'abadepite muri 2018 icyo gihe rero nyuma yaho kubera covid 2021 hagiyeho ubundi buryo kugira ngo abantu hatabaho kwanduzanya biba ngombwa ko habaho guhindura gatoya icyo gihe rero duhereye icyo gihe kugera uyu munsi bigaragara ko hari inkuru ishimishije ko dufite urubyiruko rugiye gutora bwa mbere kandi bishimiye abo tugenda duhura nabo nubwo imibare ikomeza gukosorwa kuri iyo lisiti y'itora nk'uko nabivuze ariko hafi 2,000,000 z'urubyiruko bagiye gutora bwa mbere kuva muri icyo gihe ni ibintu byiza kandi dukomeza gukangurira urubyiruko kwitabira ibikorwa by'amatora biyongera ku rundi rubyiruko kuko muzi ko mu Rwanda n'umubare munini dufite ari urubyiruko ikindi navuga nihuse nuko
nyuma y'ibyo byose ntabwo amatora ashobora kubaho tudafite ibikoresho by'amatora tuboneraho no gushimira igihugu cyacu ko nkuko mubizi kera batera nkunga hari n'igihe bifashe ariko abanyarwanda bishakamo ibisubizo uyu munsi twishimiye yuko igihugu cyacu gitanga ingengo y'imari kuri komisiyo y'igihugu y'amatora idufasha kugira ngo dutegure amatora neza azagende neza kandi dushimira n'abanyarwanda kuko nubundi nibo baba bigize mu ruhare kugira ngo tugire iyo ngengo y'imari tumaze rero kubona ibikoresho by'ingenzi ibyo navuga nabihuza n'igikorwa cyo guhuza amatora n'amasanduka y'itora amasanduka y'itora muribuka yuko twagiraga isanduka rimwe imwe yakoreshwaga kubera ko twabaga dufite itora rimwe kugira ngo rero tubashe korohereza abanyarwanda natwe twese mu mirimo yo gutegura amatora twateguye yuko hazaba hari amasanduka abiri muri buri cyumba cy'itora ayo nayo tukayatandukanya amabara kugira ngo igikorwa cy'itora kizagende neza tuzaba dufite isanduka y'umweru ifite n'umufuniko w'umweru izatorerwamo izashyirwamo impapuro zatoreweho Perezida wa Repubulika tukazagira n'isanduka y'umweru ifite umufuniko w'umukara izatorerwaho abadepite tukazagira n'impapuro nacyo ni igikorwa gikomeye ni igikoresho cy'ingenzi impapuro z'itora impapuro z'itora nazo ni mu bikoresho by'ingenzi turimo kwegeranya nazo twazitandukanyije amabara kugira ngo igikorwa kizagende neza tuzaba dufite urupapuro rw'umweru imbere n'inyuma ruzatorerwaho Perezida wa Repubulika tukazashyirwa no muri ya sanduka tukazaba dufite n'urupapuro rufite kaki inyuma ruzatorerwaho abadepite ikindi gikoresho cy'ingenzi ni lisiti y'itora nk'uko nari mbivuze nacyo ni igikoresho ku buryo na icyo nakwizeza ni uko ibikoresho bitandukanye bizagenda biboneka uko igihe cyegera kivuga kuri ibyo ni uko n'umubare w'abakorerabushake kugira ngo imirimo izihute muri ubwo buryo bwo kugira ngo dufashe abanyarwanda ndetse natwe dutegura kugira ngo byihute nuko n'abakorerabushake tuzabongeraho mu cyumba cy'itora twari dusanzwe dufite bane n'uwo hanze uriya ufasha abaturage kwinjira ariko uyu munsi tuzaba dufite batanu bane bari mu cyumba cy'itora ukosora kuri lisiti y'itora hagakurikiraho utanga urupapuro rutorerwaho Perezida wa Repubulika hagakurikiraho akajya gutora bityo bikazageraho tuzatanga iyo ubwo buryo bizaba biteguye mu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo abantu babimenye babikurikire hakiri kare ariko icyo navugaga ahangaha ni uko dushimira ko muri ubwo buryo dufite abakorerabushake nabo tuboneraho gushimira cyane kuko badufasha muri ibi bikorwa by'amatora kugira ngo babashe kwihuta ikindi navuga ni uko twakomeje nk'uko amategeko abiteganya twakiriye abifuza gutanga kandidatire zabo biyamamaza ku giti cyabo iki gikorwa kirakomeje aho abifuza kuziyamamaza ku giti cyabo bahawe impapuro nk'uko amategeko abiteganya kugira ngo bashake imikono 600 ahangaha mbonereho kubashimira ababikora neza kandi ni inshingano basabwa n'itegeko nshinga ndetse n'andi mategeko ariko ababa batabikora neza rimwe na rimwe twumva hirya no hino ariko bagafashwa gusobanurirwa twabasaba yuko bakomeza kuba inyangamugayo bagakora ibyo amategeko ateganya kuko NEC aho bakwica amategeko ifite ububasha bwo kuba ubwo burenganzira batakomeza kububona aho byaramuka bitagenze neza ariko icyo dushyira imbere ni ugukomeza kubigisha cyangwa se kubakangurira ariko tuba twafashe n'umwanya uhagije wo kugira ngo tuganire nabo ahangaha navuga ko byaba hamwe na hamwe hari aho ubyumva
ariko biramutse ari byo yaba bitari byo ababa bakoresha amafaranga hamwe na hamwe ntitwifuza ko abaturage bacu bashyirwa muri ubwo buryo kuko iyo ugiye kusaba umukono icyo bivuga nuko wegera uwo ushaka kwaguha icyo kizere uwo mukono ukamusobanurira ukareba ko ari kuri lisiti y'itora kuko ntashobora kugusinyira atari kuri lisiti y'itora bityo ni ikiganiro cy'umuntu n'undi nkumva rero twarabisobanuye mu buryo buhagije twizera yuko bizakomeza kugenda neza ikindi navuga nuko amuzi yuko tugira indorerezi z'amatora nabo dushimira imyaka uko yagiye kurikirana mu matora tugira indorerezi z'imbere mu gihugu tukagira n'indorerezi mpuzamahanga ku buryo ubu turi mu gikorwa cyo kwakira twashyizeho uburyo bw'ikoranabuhanga kera byasabaga yuko baza bahagera bakavuga ko babyifuza tugasuzuma bakabona kumenya niba tubemereye ariko ubu ngubu azajyaza yamaze kumenya niba yujuje ibyangombwa yamaze no kwemererwa ikoranabuhanga rikaba ribidufashamo ikindi wenda navuga nihuse ni uburere mboneragihugu ni gahunda ikomeye kuko gukora amatora bijyana na bwa burenganzira umunyarwanda afite ariko no gukangurirwa no kugira ngo nawe abe umwe muri icyo gikorwa tubiha agaciro cyane rero ku buryo iyo dutegura amatora ni ibyo duheraho kugira ngo abanyarwanda bakomeze gusobanurirwa inshingano zabo uburenganzira bwabo nabo ndetse batanga ibitekerezo uburere mboneragihugu rero ni igikorwa gikomeje ku buryo kizakomeza kugera ku munsi w'itora twizera yuko bizagenda neza kandi henshi ngira ngo aho mukurikira iyo batanze n'ibitekerezo wenda uko babona tukwiriye kunoza kurushaho turabyakira twahuye rero n'ibyiciro bitandukanye tugira abo twita komite mpuzabikorwa ibihuriyemo ibyiciro bitandukanye ku rwego rw'akarere ndetse twagize n'igihe cyo guhura n'abafatanyabikorwa batandukanye urubyiruko abagore abafite ubumuga kugira ngo tuganire mu by'ukuri ku bijyanye n'aya matora wenda icyo navuga ni uko hari na site z'itora twamaze gutangaza tubamaze kubona hafi ibihumbi 241 n'imwe n'ibyimba by'itora 17,408 turifuza ko nibura bitarenga abantu 500 kuri buri site y'itora igikorwa gikomeye tugiye kujyamo guhera muri iki cyumweru twanifuje yuko nubwo twabitangaje muza tukongera tukabibagezaho ni igikorwa cyo kwakira kandidatire tuzatangira kwakira kandidatire tariki 17 z'uku kwezi kugera ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu 2024 ni igikorwa abanyarwanda bategereje n'amatsiko ku buryo twifuza ko bimenyekana byumvikana ibikenewe nubwo babizi benshi biri mu mategeko biri mu mabwiriza bafite ariko ni byiza ko tubisubiramo abifuza bakamenya ibyo basabwa bityo batuzanira izo dosiye zikaba zuzuye munyemereye rero nagira ngo nsabe mugenzi wanjye ushinzwe amategeko aduciremo muri make kuko ni ibigenwa n'amategeko twifuzaga ko bisoma haba ari kuba ikibazo mukaza kutubaza tukabisobanura ariko twifuzaga ko ibijyanye na kwakira kandidatire n'ibisabwa nk'igikorwa gikomeye tugiye kujyamo muri iyi minsi tube twabibageza ndabashimiye cyane ndetse n'abo muri kumwe ikiganiro mutugejejeho bitwinjiza neza mu bikorwa ibiri gukorwa ibyamaze gutangira ndetse n'ibikorwa biri imbere kugira ngo twitegure neza amatora ya perezida wa repubulika ndetse n'ay'abadepite uyu rero ni umwanya tugezemo wo kugira ngo abanyamakuru turi kumwe babashe kubaza ibibazo bateganije murakoze nitwa Gabriel Imaniriho nkorera Isango Star
kugeza uyu munsi ugiye mu bice by'umujyi ushobora gusanga abaturage barawe ya y'amatora mu buryo buboneye ariko mu bice by'icyaro hari naho umusibije narindi rwose abaza abaturage se muzi ko amatora y'umukuru w'igihugu nayo badetazaga rimwe bakakubwira ko bazi kwategerejwe amatora ayo bazi nayo umukuru w'igihugu ese ari gukorwa iki kugira ngo abaturage babe aweye yabo bazatora kubera ko iminsi isigaye umuntu ayibaze yasanga ari mike murakoze ikindi ni nk'igitekerezo iyo tugiye mu bikorwa by'amatora kenshi usanga hari budget ishorwa mu myiteguro kamvuge nka media nibyo turitabira n'umusanzu wacu turitegura kuwutanga ariko icyo twasaba ni uko mu gutegura budget ijya muri media muzasaranganya mu bitangazamakuru bitandukanye murakoze ikindi mwavuze ko hazatorwa abadepite 80 nk'uko byari bisanzwe ariko hari imwe mu mitwe ya politiki yari yifuje ko abadepite mu nteko ya bakwiyongera ese mwasanze bitari ngombwa hanyuma icya nyuma akenshi komisiyo z'ibihugu komisiyo z'amatora z'ibihugu ku mugabane wacu zikunze gushinjwa abakongo ziba zitigenga mwebwe ukwigenga kwanyu nka komisiyo y'igihugu y'amatora y'u Rwanda guhagaze gute murakoze kwakira cyose cya kabiri ndi kugenda ndeba baza mu yibere kugira mama wa Gasabo nashaka repubulika bafite ubw'igihugu bw'inkomoko ariko nibajije niba ku mwanya w'ubudepite kabone nubwo yaba yarahawe ubwenegihugu akomoka ahandi niba wabyemerewe bidasaba inkomoko ubwenegihugu bw'inkomoko ikindi nabazaga niba uyu munsi ku bijyanye n'abakandida barimo gushaka kwiyamamaza niba hari abo mwari mwakira n'ibindi wenda kugira ngo n'abaturage bari hirya no hino nibabone uwo muntu aje bamenye ko yaciye kuri komisiyo asaba uburenganzira cyangwa urwo rupapuro rwo kugana gusinyisha kugira ngo abashe kubona ayo majwi cyangwa abo bantu mwavuze 600 ikindi nashaka kubaza ni ikijyanye n'abakandida cyane cyane badakomoka mu mitwe ya politiki musaba ko bashyiraho ikimenyetso kibaranga umuntu iyo adafite kampani cyangwa ishyaka ikimuranga ko ari isura ye kuki mutemera ko isura ye ijyaho kugira ngo kujijwa k'umuturage ataza kubona yashyizeho ikiganza ntamenye ngo ni icyange sinzi niba icyo kintu mushobora kutubwira impamvu mutemera ifoto mugashaka ngo abahe ikirango kandi nta kirango kirenze isura ye ati se mwe murabona hari umwuka w'amatora twe turabona uhari kuko bimaze igihe kandi ngira ngo namwe ko mubibona cyane cyane mu Rwanda amatora amaze ngira ngo nabyo biba bifite icyo bivuze kubera ko iyo uvuze umwuka w'amatora mu bindi bihugu ntabwo ndi hano kugira ibyo nenga ariko definition y'umwuka w'amatora cyangwa igisobanuro cy'umwuka w'amatora hari ubwo kivuga ibindi ariko twe tubona ari umuco umaze kumenyerwa abanyarwanda bamaze kumenyera amatora icyangombwa ari ukubabwira ibyo basabwa uruhare rwabo kandi kuko tuba twaragendanye nabo kuva dutegura kugera uyu munsi ariko icyo navuga ni uko iminsi igenda yigera nk'uko bisanzwe uko iminsi igenda yegera niko n'abantu bakomeza kubimenya kurushaho bakanabijyamo murabizi neza ko iyo dutangiye kujya muri campaign nibwo baturage nabo bajyamo ariko numva uko bihagaze ntacyo tunenga kuko niba ari listi itora barayitabira bagakomeza n'imirimo yabo ntibahugire gusa mu bijyanye n'amatora ariko hari inama washaka kutwunganira nabyo nta kibazo uwabajije kubakoresha amafaranga cyo nari navuze ko ni ibisanzwe hirya no hino iyo tugeze mu matora iyo harimo igisaba umuturage tukanibutsa yuko atari n'amategeko ya komisiyo y'igihugu y'amatora gusa n'amategeko y'igihugu muri rwego rusange uri muri icyo cyiciro akwiriye gukomeza kuzirikana kuko tuba twifuza kugira ngo tumukangurire kuruta gutegereza igihe ikibazo cyabereye aho rero byaramuka bibaye byo byakurikiranwa n'amategeko byari mu rwego rwo kugira ngo aho byaba uwashaka kubikora tubikumire hakiri kare ikijyanye no kongera abadepite kuri 80 twagendeye ku itegeko dufite uyu munsi itegeko riravuga abadepite 80
uzifuza ko biyongera nabyo bica muri gahunda yo gushaka ibitekerezo mu Banyarwanda kubera icyo abadepite 80 cyangwa 50 cyangwa 60 icyo giye komisiyo y'amatora nkuko nabisobanuye mu nshingano ishinzwe gutegura no kuyobora amatora ishingiye ku itegeko rihari twashingiye rero ku badepite 80 bagenwa n'itegeko komisiyo y'igihugu y'amatora wavuze uti mu mwigenga muti komisiyo y'igihugu y'amatora irigenga yenga kuko igendera ku mategeko kandi idahabwa nkuko itegeko ritugena idahabwa amabwiriza n'undi uwari we wese mu nshingano zacu rero mu gutanga uburenganzira bungana no kugira ngo twakire ibitekerezo ariko nanone tugendeye mu murongo w'icy'amategeko ateganye aha ngaha rero icyo nagusubiza mbihagazeho nuko twigenga kandi tukubahiriza amategeko Madame Scovia hari bibazo nawe yatubajije ngira ngo bimwe nkuko yabibajije mugenzi wacu wasobanuye kujyanye n'amategeko ndaza kumusaba abisobanure koze ngira ngo Madame Scovia hari bijyanye n'imibare y'abakandida yatubajije navuga yuko ku cyiciro cy'abadepite abifuza kuba abakandida ku mwanya w'abadepite tumaze kwakira muzi ku gikorwa gikomeje kugera ku itariki 30 tumaze kwakira hafi 41 ku rwego rwa bifuza kuba ku mwanya wa perezida tumaze kwakira 8 ariko icyo navuga nuko harabo duha impapuro nyuma y'igihe hakagira abazigarura bavuga bati gikorwa twebwe turagihagaritse kubera impamvu zabo atari benshi arabo bamaze kuzigarura nka babiri kubijyanye nuko wenda abanyarwanda bamenya bari bo impapuro tuba twabahaye ziba zigaragaza ko zikomoka muri komisiyo y'igihugu y'amatora ziba zifite ibirangantego bya komisiyo ariko n'ikindi nuko dufite abakozi ku rwego rw'intara ndetse n'uturere baba babazi ku buryo babafasha igihe icyo ari cyo cyose bagira ikibazo ikindi twavuga ni uko kuko igikorwa kiba gikomeza twumva kuvuga amazina buri ahinduka buri gihe wenda twategereza abatugarurira byari byo byose nabo bazaba bari kuri abatanga kandidatire zabo icyo gihe tuzabona abagaruye impapuro n'amazina yabo n'ibintu bisanzwe bizatangazwa mu buryo busanzwe icyo nashaka kubisubiza murakoze nitwa Janvier ni umunyamakuru wa Inyarwanda nashaka kubaza kuri iyi nshuro muragaragaza ko abagiye gutora umubare ari hafi 2 million bashya cyane cyane umunarebye ashobora gusanga ari urubyiruko niba nibeshye ni iki musaba urubyiruko ni iki muzabafasha mu kwitegura aya matora hanyuma mu minsi ishize hashyizweho minisiteri y'ubuhanzi ariko y'urubyiruko nyuma bongeraho n'ubuhanzi mu bihugu byinshi tubona ko abahanzi batorerwa cyane kujya mu nteko ishinga amategeko ntibitekereza ko ibintu bishobora kubihuza cyane ko n'abahanzi bamwe na bamwe bagaragaza ko hagize ubuhagararira muri mu nteko byabafasha cyane cyane mu guteza imbere ingana ndangamuco aravuze ati ese urubyiruko cyane cyane wenda reka mpere ku mibare yabajije nibyo koko ni urubyiruko rwagejeje imyaka 18 uhereye icyo gihe ubutumwa twabaha rero nuko natangiye mbivuga yuko icya mbere turabyishimiye yuko igihugu gifite urubyiruko burya kiba gifite ubuzima ubwo rero nta buzima bagira badafite abayobozi beza icyo twabakangurira rero nuko batumva yuko ibikorwa by'amatora ari iby'abantu bakuze gusa ahubwo ari ibyabo kuko igihugu ari icyabo uyu munsi n'ejo bundi kandi urubyiruko turarwizeye kuko duri no mu mirimo myinshi myiza bakora neza tukifuza rero yuko bakomeza gutora no gutorwa kuko ntabwo bajya mu gutora gusa nabifuza gutorwa muri ibyo byiciro bitandukanye baba bafite uburenganzira ikijyanye n'uko wenda handi abo bahanzi bajya mu nteko ngira ngo abanyarwanda bose bemerewe kwiyamamaza aho bifuza kuko amategeko aba yarashyizweho kandi
barabyemerewe ariko sinkeka yuko umuntu yajyamo gusa kubera ko ari umuhanzi yajyamo kubera ko yujuje ibisabwa yajyamo kubera ko ari abamushyigikiye kuko ari icyo azageza ku Banyarwanda numva rero ntibahejwe ariko nanone bagomba kubikorera ikindi murambabarira abo ntari buvuga amazina wenda unabana nacizweho amazina ikijyanye n'abafite ubumuga mu by'ukuri nibyo nibyo kandi ngira ngo mugenzi wanjye executive secretary araza kubicamo muri makeya kukuntu twagiye komisiyo yiyubaka kugira ngo icyo cyiciro gihabwe kuko uburenganzira bukwiriye ibijyanye n'ikoranabuhanga naho aho tugenda tugera ari mu kurikoresha ari mu ibarura byose nabyo ndasaba executive secretary akivugeho ikijyanye nuko perezida ku bijyanye n'amafaranga ajya ku ngengo y'imari ariko ahangaha nagira ngo wenda na bagenzi banjye bari bukivugeho ariko nagira ngo ngisubireho ariko n'abanyamakuru ngira ngo mujye mudufasha kubona ko ingengo y'imari igenda ku matora aba ari ugutakaza ntabwo ari byo ntabwo ari byo kubera yuko icya mbere twanasobanuye nuko mu Rwanda dukora uko dushoboye kugira ngo n'ingengo y'imari igenda ku matora ibe ntoya uko bishoboka kubera ko hari n'umuco wo gukorera ubushake uretse n'abari abakorera bushake twavugaga no mu mikorere n'imikoranire tugerageza ibyo dufite nk'igihugu muri kwa gufatanya inzego zitandukanye zigakora muziko dukorana n'inzego zibanze hari ibyo zikora twebwe tudakora ari ugukangurira abaturage bakurikije n'ibindi urebye ahandi ushobora gusanga ari na nini cyane ariko ubwo sinagira uwo nigereranya nawe icyo mvuga gusa nuko demokarasi nayo irahenda kuko abo tuzatora ari bo bazatuyobora kugira ngo tuzagere ku iterambere mu myaka iri imbere numva rero iyo concept yuko amafaranga ajya ku bikorwa by'amatora ari ugupfusha ubusa atari yo natwe tuzagerageza uko dushoboye kugira ngo koko amafaranga y'abanyarwanda ajye mu bikorwa by'amatora ariko by'ingenzi tudasesaguye ikindi navuga ku byabajijwe ku bijyanye n'imikono 600 iki nacyo ndizera yuko abanyamakuru dufite cyane cyane badufasha kugira ngo nacyo gikomeze gisobanurwe imikono 600 isabwa 12 kuri buri karere reka twe guhera no kumubare nitubanze duhere kuri wowe ushaka kwiyamamaza n'icyo ushaka kugera urashaka kuba perezida wa Repubulika perezida wa Repubulika w'igihugu cyose cya 10,000,000 n'eshatu zirenga wenda zijya kugera kuri iyi mbere yuko ufata niyo ntambwe tekereza icyo ushaka kuzakora abo 600 dusaba ntabwo twebwe twumva ko ari benshi kubera ko ni ba bandi bibanze kuko uzatorwa kugira ngo ugere kuri uwo mwanya ahubwo urashaka 13,000,000 zose sibyo ariko ubwo tugusabye 600 gusa kugira ngo babashe kugushyigikira tumenye nawe iyo ntego koko kuyifite urashaka kuba umudepite wigenga muri ba bandi 80 ye numva icy'ingenzi ni ya ntego si ukubyuka mu gitondo ngo ndashaka kuba perezida kubyuka mu gitondo ngo ndashaka kuba depite niba warabitekereje kuko ntabwo binahera igihe dutangiye gutegura amatora twebwe nka komisiyo bihera tumaze gutora abo bayobozi muri manda niba ufite icyo gitekerezo ni ukuvuga ngo ubutangiye kuvuga uti ngiye imbere mu myaka ingahe iri imbere ndifuza kuzaba umuyobozi urabikorera rero bigera icyo gihe nibura abo ngabo 12 ubafite mu karere si byose numva rero tukwiriye kubihuza tukabihuza n'inshingano uwo muntu aba agiye gukora ngira ngo sinabitindaho cyane ko ndabwira ababisobanukiwe